ni gute nyina wa Mose yamurokoye abasirikare ba Egiputa mu gihe bashakaga kumwica akiri muto yabigenje ate mu bigishwa ba Yesu ninde wagenze hejuru y'inyanja Bana wapi nawe nauze agafungu tusi madarena nauze Shalom ni aguka niba umeze neza ushima Imana niba utameze neza kandi nabyo Imana irabishoboye ubyereke Imana duhura n'abantu tukaganira twungurana ubumenyi ku byerekeye Bible ikiganiro ni be open no kuba open nyine murabyumva no kuganira bisanzwe nta panic hanyuma hano dufite ibibazo 60 gutoramo akapapuro kaba kanditseho nomero iyo nomero toye nicyo kibazo tukubaza turabifite hano hanyuma ariko twatangira twibwirana amazina nitwa Isimbi Zawadi Zawadi Uwingene Sandrine Uwingene Sandrine ni ukuvuga ngo turi kumwe na Zawadi na Sandrine hanyuma tugiye gutangira challenge muri ubu buryo uratangira utora agapapuro ariko ibyiza no kwatora dutanu icyarimwe Ikoze kurama kamwe kurama na kamwe nawe watora dutanu tubiri okay turi kumwe na Zawadi na Sandrine tugiye gukora this challenge turaza kureba Wina. Ninde wumva ari bube wina mbere yuko dutangira. Zawadi. Zawadi ni. Wowe. Niko wumva ari wowe uri utsinde. Wowe se bimeze bite? Wemeye se tutaratangira twatangiye. Ubwo ngubwo tugiye gutangira biterwa. Hari n'igihe waba uri umunyamahirwe kwibwira ku bibazo byoroshye gusa biraza guterwa n'amahitamo yawe. Hanyuma twatangiye turaza guhera kuri Zawadi, Zawadi, nomero ya mbere uhitamo ni icumi. Nomero icumi. Ihwanye n'ikibazo kivuga ngo ni gute nyina wa Mose yamurokoye abasirikare ba Egiputa mu gihe bashakaga kumwica akiri muto yabigenje ate kaje Sandrine Nisubize icyo? Oya, nawe toramo ikindi, ubwo icyo ngicyo cyamunaniye. 56. 56. Ndavuga ngo, mu bigishwa ba Yesu, ninde wagenze hejuru y'inyanja? Bana, wapi? Nawe, nauze. Okay, turagaruka kuri Zawadi aratora ikindi kibazo 29 29 iravuga ngo ni ikihe gitabo Yesu yanditse ikihe gitabo isezerano rishya isezerano rya kera izi bitabo ndi kuvuga ibitabo nk'uko wavuga Zaburi Yesaya ibyahishuwe Matayo Yeremiya n'ibindi nk'ibyo ngibyo igitabo Yesu yanditse Shatupa nari kukikurura neza ntacyo uzi mba ntakibuka turagaruka kwa Sandrine Sandrine indi nomero 57 57 iravuga ngo Yesu yapfuye sangati sangapi mu masaha ni mugoroba aya mu masaha ya saa sita
duhisa ihame saa saba saa cyenda saa kumi n'imwe nka saa kumi n'ebyiri turakomeje challenge this challenge ewan ganje twakomeje iyo ari ibibazo batomboye ibikomere twagiye kuri zawadi zawadi uratora indi nomero mirongo itatu n'icyenda itatu kane itatu kane itatu kane karavuga ngo ni bande bagiye mu ijoro badapfuye nka babiri abantu tubona muri bibiliya bagiye mu ijoro badapfuye senga bizadukora abantu bagiye mu ijoro badapfuye niba ukize icyore ndaza kukigwa nkamo bonasi nimuza mwese kurangiza mpanganye ni bande umva bari kunca mu kuntu at least one byanze turagaruka kwa sandrine sandrine sigaje ibibazo bingahe cumi na gatanu iravuga ngo ninde wabatije yesu yohana colleague zawadi niba bigiye kubera gatatu oya ni wowe wabyitoreye ibibazo ni umuntu ubyitorera kugira ngo atavuga ngo twamubajije imeze gute mirongo ine na gatatu ninde wabeshyeye yozefu ko yamufashe ku ngufu agafungwa rwose madarena ntawe ibibazo bibiri kwa zawadi rwawe ni kimwe kiraba gisigaye zawadi are ready for it ni ikihe gikurikira cumi na gatandatu ndavuga ngo mbere y'ivugabutumwa yesu yakoraga iki mbere yuko atangira ivugabutumwa agenda atoranya abantu intumwa cumi n'ebyiri ni iki yesu yakoraga mbere y'ivugabutumwa mbere yuko atangira gukora ivugabutumwa yari umushumba yari umushumba aza kuyeya zawadi ni last chance isigaranye nsanga aratsinze kuko mirongo itanu na rimwe wasanga ariho munganyirije ugera aba ari kimwe kuri ninde wakase samusoni umusatsi umukobwa samusoni ntabwo ubundi yarembere gukata umusatsi wiwe kuko hari harimo imbaraga ninde wamukase umusatsi ntabwo umuze ibintu birigaragaje arabura kimwe rero wabona ashyizemo intera umunani yozefu yari afite abavandimwe bangahe yozefu yari afite abavandimwe yozefu wayo ndi kukubaza uriya wabaye adoputedi kuba se wa yesu yozefu uriya abavandimwe biwe bajugunye bagurishije yari afite abavandimwe babiri nuko challenge yari ihagaze mu mwanya muto tugiye kumenya ngo wina ninde ariko mbere yuko dukomeza reka tubanze turebere hamwe ibibazo byagiye bibananira uko byakagombye kugenda ikibazo cya cumi ngo ni gute nyina wa mose yamurokoye mu gihe abasirikare bashakaga kumwica kuvuga ngo yamushyize mu kabasiketi amushyira hejuru y'amazi hejuru y'umugezi amazi aramutembana afatwa n'umukobwa wa farawo aba ari we umurera hanyuma ikindi kibazo cyananiranye cyari icya 29 cya 29 ngo igitabo cyabazaga igitabo yesu yanditse igitabo yesu yanditse ntacyo yanditse kweri ikindi kibazo cyari icya 34
mirongo itatu na kane yabazaga ngo ninde ni bande bagiye mu ijuru badapfuye bari twabajije babiri gusa Eliya na Enoki abo ngabo bari bahagije ikindi kibazo ni mirongo ine na gatatu mirongo ine na gatatu yabazaga ngo wabeshye Yozefu agafungwa ninde ni muka Potifari ikindi kibazo cya mirongo itanu itanu na rimwe itanu na rimwe yabazaga ngo ninde wakase Samusoni umusatsi umukobwa Delila hanyuma ikindi kibazo cyari mirongo itanu na gatandatu ngo mu bigishwa ninde wagenze hejuru y'amazi y'inyanja mu bigishwa ba Yesu icyo gisubizo cyari Petero niwe wagenze hejuru y'amazi yabonye Yesu na wagenda hejuru y'amazi ikindi kibazo kitari cyo ni mirongo itanu na karindwi ngo Yesu yapfuye saa ngapi ku isaha ya cyenda saa cyenda ubwo yashizemo oya z'amanywa pe saa cyenda z'amanywa azuka ari ku cyumweru kuvuga ngo ikindi kibazo cyari cumi na gatandatu yabazaga ngo mbere y'ivugabutumwa Yesu n'icyo yakoraga yifatanyirizaga na se ububaji ni ukuvuga ngo Yesu mbere y'ibyo byose yari umubaji nicyo kintu yakoraga ikindi kibazo cyari ikibazo cya munani cyavugaga ngo Yozefu yari afite abavandimwe bangahe ni abavandimwe cumi na babiri ba Simiyoni n'abandi benshi nk'abo ngabo muzagende mu basome hanyuma The winner yigaragaje congratulations yagutsinze birangiye akugaritse iki kibazo mwese nti tubingaye navuze ngo ntabwo byiza nagukize ngo ntabwo cyari gihari nyine bari kuvuga ko ari ntacyo uvuze ngo ntabwo ukizi gishobora kuba gihari ariko wakanye ukavuga ngo ntacyo uburangije challenge ciao murakoze cyane share like and subscribe ni Aguka TV.